Patrick uriya ngabo nziza hashize igihe kinini naramwise izina ryitwa Sedatazi. None ubu ngubu kuko nabonye impamvu akaba ashyigikiwe n'abantu bangana batya abitewe no kumenya kwihangana, ubu sinjye mwise Sedatazi ahubwo mwise Sebagabo. Ubu nibo bafite ahangaha ntabwo babaye ibigoryi, ntibabaye indaya, ntibabaye ingomora. Abantu bose bari hano turabikesha Ange na Patrick. Amen, amen.
hari inshuti n'abavandimwe b'uwo muryango. Abo nabo turabasaba ko bazamura ibiganza byabo, twarangiza noneho twebwe abasanga tukabakira. Nababonye naho rero ko tubakire mu ndamutso y'umwami wacu, ngo tubakire, turabakire mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Amen. Amitegereje ati igufa mu magufa yanjye ndetse n'akara ko mu mara yanjye zibanira iteka ryose. N'abazi ibitorero abonetse n'abikomeye ko tugomba kubisabira, dutoranye uwo tuzabana. N'abazi ibitorero abonetse n'abikomeye ko tugomba kubisabira, dutoranye uwo tuzabana. Adamu amitegereje igufa mu magufa yanjye ndetse n'akara ko mu mara yanjye zibanira iteka ryose. Adamu amitegereje igufa mu magufa yanjye ndetse n'akara ko mu mara yanjye zibanira iteka ryose. Umugore w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba, umugabo wubaha Imana akayobora ku bugingo. Umugore w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba, umugabo wubaha Imana akayobora ku bugingo. Adamu amitegereje igufa mu magufa yanjye ndetse n'akara ko mu mara yanjye zibanira iteka ryose. Adamu amitegereje igufa mu magufa yanjye ndetse n'akara ko mu mara yanjye zibanira iteka ryose. Nimuba mu bigeragezo uzibuke gusaba Imana, utabarwa tukubonera izina ry'Uwiteka Imana. Nimuba mu bigeragezo uzibuke gusaba Imana, utabarwa tukubonera izina ry'Uwiteka Imana. Adamu amitegereje igufa mu magufa yanjye ndetse n'akara ko mu mara yanjye zibanira iteka ryose. Adamu amitegereje igufa mu magufa yanjye ndetse n'akara ko mu mara yanjye zibanira iteka ryose. ntabwo wadutengushye, turagushimiye wakwinjiye mu bunyura imitima yacu. Hari abagabo n'abagore, abatoya n'abakuze, twese tuzanywa no kumva no kureba. Irinde kureba nk'ibigoryi no kumva nk'ibigoryi, ukurikirane umurongo wandikishije, twigishe ibyawe tubyumve neza, tugusabye mu izina ryawe. Imana yarabibonye mu gitabo cy'umubwiriza mu gice cyaho cya 5, ndumva ari umurongo waho wa igice cya 15. Ibigoramye ntibigororwa kandi ibyabuze ntibibarika. Imana iragaye kandi iraganye. Ubwo ni ukuganya kw'Imana. Iravuze ngo ibyagoramye ntibigororwa, ibyabuze ntibibarika. Imana
ihamagaye umugorozi, igaye uwagombaga kubigorora. Imana irebye ibona ibyagoramye ari byinshi, ibona ibyabuze bitabarika, iravuga iti ibyagoramye ntibigororwa kandi ibyabuze ntibibarika. Iri jambo ribwirwa bumva. Iyo umuntu avuze ngo mwakonsa uwo mwana, mu nzu harimo abagabo, harimo abahungu, harimo abakobwa, harimo n'umubyeyi, ubwiwe ninde buriya? Ni umubyeyi. Kandi ubwo avuze mu bwinshi, ariko nyirabyo we yabyumvise. Iyo Imana ivuze ngo ibyagoramye ntibigororwa, ibyabuze ntibibarika, ntabwo humvaho bose, humva umugorozi, ko niwe nyirabyo. Niyo mpamvu hagomba kuba ubugorozi, kuko Imana iri kugaya kandi iri kuganya. Ivuze ngo ibyagoramye ntibigororwa, yewe mugorozi ni wowe ubwirwa. Ibyabuze ntibibarika, yewe mugorozi ni wowe ubwirwa. Ntabwo Imana ivuze ibwira abandi, ivuze ibwira uwo mugorozi. None twe twihutiye ku bukwe. Ubukwe bwagoramiye he? Kandi bugororwa bute? Abanza kugorama. Noneho umugorozi aboneka bigoramye, kandi bigoramye ntabwo ari ibihangano, ahubwo ntibyahoze mu mwanya wabyo, nyuma bigata umwanya bikitwa kugorama. Umugorozi akitwa umugorozi aje kuvugurura, ntabwo aza guhanga. Ngaho igitabo cyo Itangiriro, ndaza gusomamo amagambo, muyitondere cyane, muyakure mu kamenyero, muyashyire mu nyurabwenge. Aravuze ngo kandi Uwiteka Imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufashe umukwiriye. Imana mu bwenge bw'Imana yabonye kitari cyiza ari uko umugabo aba atagira umugore. Ibona atari byiza, uwabonye ari byiza ni padiri. Naho Imana yo yabonye ari bibi, iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Umuti w'iyi ndwara, ubugorozi bw'iki kintu, reka muremere umufashe umukwiriye. Imana iragoroye, kuko ibitari bikwiriye ni uko umugore yari araho, umugabo yariho atagira umugore. Imana iravuga iti rero si byiza. Ubwivuze ngo si byiza, ni bibi koko. Nta kundi wabigoragora, nta kundi wabicisha hirya hino. Si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufashe umukwiriye. 21 niho ngiye. Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu bitica, imukuramo urubavu rumwe, imukuramo urubavu rumwe, irusubiza Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu buticura, arasinzira, imukuramo urubavu rumwe, ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore. Ubwo Imana iri kurema, imushyira uwo muntu. Umuntu atandukanye n'amatungo. Ntabwo umuntu yabonye umugore Imana imaze kumukura mu rubavu yaje ari umugore, atari uruhinja uwo mugabo agiye kurera, atari inshuka, atari ingimbi, ahubwo ari umukobwa ukwiriye gushaka. Umugabo aramureba, ntiyapfa kurira nk'amatungo. Aramubona, abona mbega abona ni mugenzi we, kuko isekurume, imfizi y'intama, imfizi y'inka, ntawe ubanza kubibwira ngo muvindimwe, uyu ni mwene wanyu, iyo aho kibonegi ipfa gusimbuka. Ariko umuntu siko yagenje, yarabirebye, aravuga ati rero uyu muntu ni mugenzi wanjye, ndamubonye, ariko ntegereje itegeko ry'umunzanira. Imana iri jambo bavuze ngo imushyira, irashingiye. Gushyirwa ni ukuzanirwa. Imana niyo yashingiye. Imana niyo mukwe turi kubona hano. Umukwe niwe musangwa uri hano. Uzaniwe ni umukwe.
ubwo byitwa gushyingira. Bwa mbere abonye umukobwa ntiyamukurura, abonye umukobwa ntiyamujyana, ategereza igeno, Imana nayo iritegura. Iri jambo riravuze ngo imushyira, bivuze ngo imushyingira. Ngaho ubwo mukurikirane igituma twiga ni ukugira ngo mutahe mwumvise. 23 aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye, azitwa umugore kuko avanwe mu aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye, n'akara ko mu mara yanjye, azitwa umugore kuko avanwe mu mugabo. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Kandi uwo mugabo n'umugore we bari bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni. Imana hari ibyo ikoze, iramushyiriye. Imaze kumushyirira icecekera. Yo buriya ntabwo ije gusezeranya. Mwumve, niba hariho gusezeranya, hariho ibyagoramye. Kuko ubukwe bw'umwimereri, uburi natirere, tubukura ku Mana. Iyi Imana iza gusezeranya nka pasiteri, iyi Imana ishingira igasezeranya, tuba dusezeranya kuko n'Imana yacu yabikoze. Ubukwe bwabaye bwa mbere muri Edeni ntabwo basezeranije, ahubwo barashingiye, ariryo jambo rivuze ngo kuzana. Imaze kuzana, umugabo aravuga ngo uyu ni igufa ryo mu magufa yanjye, burya urakara ko mu mara yanjye, uzitwa umugore kuko uvanwe mu mugabo. Nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata. Ntabwo ari icumwe, ntabwo ari kwa kundi abapagani bashingiraga mu bihe byashize. Baragushyingiraga bakavuga ngo uzahane rimwe cyangwa kabiri, uzahane rimwe, uzahane kabiri, ubwo bari gushingira, nakunanira uzamungarurire. Yaratandukanije n'umurongo wa 2. Ntabwo iyo umugore agiye agaruka, iyo amaze gusezerana n'umugabo, uno munsi uragera bagasohoza amasezerano. Ibyo bababwira ngo baje gusezerana, basezeranijwe nande? Oye, ntabwo basezeranije, ni Imana yabasezeranije. Amose 3:3, igice cya 3 umurongo wa 3 kubandika, kubashaka kwiga bakurikiranye. Imana yarabaje ngo mbese abantu babiri bajyana batasezeranye, bivuze ngo ntawe usezeranya, ahubwo babiri barasezerana. Uriya mukobwa n'uriya muhungu bajya kwemeranya, ntawe abahagaze iruhande, nta n'uwo bararitse ngo ngwino ujye kudusezeranya. Kandi ibyo bakoze mbere nibyo byitwa gusezerana. Ndagukunda, nawe urankunda, nanjye ndagukunda. Nakwifuje ko uzambera umugore nkakubera umugabo, nanjye ndabyemeye. Ibyo byitwa amasezerano. Igihe bamaze kuyagirana, ayo yitwa amasezerano, niyo yitwa gusezerana kwa babiri, kubonetse muri Amose 3:3. Ni babiri basezeranye. Amasezerano bayamenyesha ababyeyi, umukobwa amenyesha ababyeyi, umuhungu amenyesha ababyeyi. Bamaze kubimenyesha ababyeyi, babimenyesha itorero, itorero rimenyesha irindi. Uyu munsi bazanywe no gusohoza ya masezerano. Babwiye ababyeyi ya masezerano yamenywe na se w'umukobwa, akamenywa na se w'umuhungu, akamenywa n'umuryango, akamenywa n'itorero. Ayo masezerano uno munsi baje kuyasohoza. Ubu byitwa gusohoza amasezerano yasezeranywe na babiri, nta wa gatatu hano. Kuko inyungu za rubanda zibangamirwa rero iyo bashoje batyo, inyungu z'abayobozi b'amatorero zirabangamirwa. Avuga bati turaza kubasezeranya, uzamukunda, uzamukundwa akaza, uzamurwaza yarwaye. Ibyo ni ibihimbano niboneka muri birano mukabuhanuzi n'ayandi. Ntabwo ibi ngibi Imana yigeze ibyemera. Iyo ibyemera yari kubyandika.
ntabwo uzamukunda. Yaramukunze, ni uza. Wowe uri mu nzagihe, we yaramukunze, udahari atawugishije inama, barakundana, basezeranye umunsi, ni kuri SMS, ni kuri telefone, ni kuri urupapuro, ni shangazi wamumurangiye, ni umuturanyi wamubwiye, ni se wabo wamumurangiye, ibyo ni wari uhari yaranamwirangiye se. Ni amasezerano bagiranye ari babiri. N'uwaranga yitwa umuranga, ntabwo yitwa gusezeranya. Niyo mpamvu Yohana yavuze ngo nge nari umuranga. Ubwo abigishwa be bamubwiraga bati wa wundi Yesu wabatije, abantu bamuyobotse ibyabo ntibikibukwa. Ngaho reba ukuntu bamuyobotse. Waravuga ngo nari umurangwa, ni byiza ko narangiye umugeni ari basanga. Rero nubwo waba ahangaha turi ntabwo turi gusezeranya, ntibinemewe, ahubwo turi kwigisha kugira ngo iteraniro ryunguke rimenye iyo byagoramiye. Uko bwitwa ubukwe bugoroye. Impamvu ubu bukwe buragoroye. Iyo uyu mukobwa abona, uyu muhungu abona uyu mukobwa akamujyanira iyo mu gasozi, ntabwo tuba twatashye ubu, ntabwo bari kwitwa ubu, ahubwo kuko banambye ku busore bwabo, umukobwa akabunambaho, umuhungu akabunambaho, bakita kuri uyu murongo, bagategereza ko bamumushyira. Uku kumushyira kwitwa gushyingirwa, kuvuga ko azamubera umugore akamubera umugabo, akamukunda akamukundwakaza. Byarangije tudahari, aho duhari ni hano baje gusohoza amasezerano. Rero katwicumira imbere, uyu muhungu baramubwiye ngo siga umuryango wanyu, usige n'inzu wasige mu gihugu. Uyu azakubera umugore, uzamubera umugabo, ariko usize so na nyoko. Bivuze ngo umuhungu ntabwo yemererwa. Iyo umuhungu amaze gushaka abatandukanye n'ababyeyi, akaba agiye gushaka ugwe rugo, akabishyira muri ayo mategeko. Nta kwivanga. Wowe nyirabukwe bazakugoboka nk'uwababyaye, ari nyirabukwe w'umuhungu, nyirabukwe w'umukobwa, mwese muri ababyeyi, bazabagoboka nk'abana, ariko nta mpamvu yo kwivanga mu miryango yabo n'imitungo yabo. Ubwo urugo iyo rumaze gushingwa, nyirarwo abahari, baba bagomba kurujera, baba bagomba kurutegeka. Niyo mpamvu umuhungu abwiwe ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina, agasiga umuryango wabo n'inzu ya se. Hano muri Zaburi, reka twumve ijambo tugiye kuhasoma, maze nyuma tukabirimuka tukajya ku ntego ya kabiri. Ahangaho turi ku bukwe bugoroye, kuko hari ubugoramye. Gusezerana no kugoramisha ibintu. Gusezeranya barasezeranye, byararangiye. Kandi burya mujye muva ahantu hasa no kujija, muzamuke mu ntera. Nta muntu uzi gusezeranya. Kansubiremo, nta muntu uzi gusezeranya. Yaba twakabonye umuntu uzi gusezeranya, yadusezeranishirije abakobwa baruhiye iwabo, akajya kubasezeranya n'abasore. Twashaka tukamuha amafaranga, ariko akabasezeranya. Uriya mukobwa ntazasazira iwabo, kuko ari umuntu uzi gusezeranya. Umukobwa w'umwami ari mu kirambi, afite ubwiza bwinshi, imyenda ye iboheshejwe izahabu. Noneho uyu mukobwa bari kuvuga ni uri muri tribune, imyenda ye iboheshejwe izahabu. Ni mwiza? Noneho hepfo baravuze ngo abakobwa bagenzi be bamukurikiye, bamuzaniye umwami. Abakobwa bagenzi be bamukurikiye, buriya yitwa umwami. Niyo mpamvu atari kwikorera intebe, niyo mpamvu atari kuvuga ati karibu nimwicane. Buriya yitwa umwami, buriya akitwa umwamikazi. Maze abakobwa bagenzi be bamuherekeje, bamwiruka inyuma. Ariko Imana imaze kumubwira ngo bibagirwe ishyanga ryanyu n'inzu ya so. Niyo mpamvu abasubire bakamutahana, bamutahana akaba ari ishyano. Ejo bamwohereza akaba ari irindi, akaba agiye gusazira iyo yagiye.
azahaba mpaka ashaje. Rero aho uyu mukobwa ahamagariwe, uyu muhungu azaniwe, uyu mukobwa aje ibwami, azaniwe umwami, ariko nawe ni umwamikazi w'urugo. Niki? Ni umwamikazi w'urugo rwe. Ngaho kino gitabo urugo rwa Kristo 224 aratubwira andi magambo ajya gusa nayo. Umugore ni umwamikazi w'urugo kandi abana be nibo baturaga ayoboye. Agomba kuyoborana urugo rwe ubwenge mu cyubahiro cye cy'agaciro k'umugore. Aya magambo ndayasubiramo. Umugore urugo rwa Kristo 224. Umugore ni umwamikazi w'urugo, ntabwo aje kuba umugaragu, ntabwo aje kuba umucakara, ntabwo aje kuba umucancuro, ntabwo ari gutahiza mu gitondo. Araza afite ijambo, akigera mu rugo inzu niye, intebe zirimo nize, nubwo atarahagera muri icyo cyumba, na n'ubu nibye azarinda ashaje aribye n'ibizungukamo. Umugore ni umwamikazi w'urugo rwe kandi abana be nibo baturaga ayoboye. Agomba kuyoborana urugo rwe ubwenge. Urugo n'urwe ntabwo arusangiye na nyirabukwe, ntabwo rusangiye n'abandi bantu, n'urwe bwite mu cyubahiro cye cy'agaciro ke k'umugore. Imana yavuze ngo mu cyubahiro ni cye n'agaciro k'umugore nake. Icyitegererezo cye kigomba kugirwa nyambere, haba mu byo vuga no mu byo akora. Uyu ni wa mwamikazi uje mu rugo, bakaba bamugaragiye kuriya, bakaba bamwijeje kuriya. Imana yongeye guteraho agasumari ngo ntimukamurebe ukundi. Ni umugore rwose ushoboye kuba umwamikazi w'urugo rwe kandi abana be nibo baturaga ayoboye. Ubwo ni ukuvuga ngo aje ari umwamikazi, namara kubyara zitwa umuyobozi uyoboye abana be, ariko mu gaciro ke k'umugore, kandi azabayoborana ubwenge, abaha icyitegererezo cyiza. Hepfo baravuze ngo mu cyitegererezo cye n'amategeko atanga. Niki? N'amategeko atanga. Ntabwo ari uwo gutegeka, ntabwo ari uwo gutegekwa gusa, nawe afite amategeko. Mu gaciro ke k'umugore, mu cyitegererezo atanga n'amategeko atanga, agomba kuba agaragara ko afite icyo amaze. Noneho baravuze ngo icyo turiho ni uko hari ibigororwa, ariko ubugorozi bugomba kwinjira mu muryango bukagendera kuri iyi ntego. Ubukwe bukaba bwiza bunyuriye hano. Buriya Imana yaravuze ngo amahirwe yabubatse ingo mwese abari aha ngaha, Imana yatanze umuti ivuga ngo wowe uri hano, umuti wo kugira urugo rwiza ni ukwemera ubugorozi. Iyo niyo ngingo tugezeho. Wowe ukeneye warwubatse kera, wowe uzarwubaka ubutaha. Urugo rwiza ni ukwemera ubutumwa bwiza, ari bwo bugorozi. Iyo ubutumwa bwiza bwageze ku mugabo n'umugore n'abana iwabo, hahinduka ijuru rito. Umugabo amenyera gushakira umunezero, akabakenura mu by'umwuka no mu by'umubiri. Ntiyigira kiryana, ntabacura, ntabayoboza igitugu. Uyu ni umugabo mwiza wafashe umurimo w'ubugorozi. Uru rugo ari rwiza cyane, uru rugo mwarukenera. Mwebwe mutarakira ubutumwa bwiza, n'ababwakiriye mukabukomeraho, n'abatarabwakira mukihuta. Urugo rwiza rurakenewe muri iyi minsi, ariko inzira binyuriramo ngo ruba urugo rwiza niyo. Umugabo amenya gushakira be umunezero. Icyo ashinzwe ni ugushakira abo mu rugo umunezero, bitewe no kwakira ubutumwa bwiza. Umugabo amenya gushakira be umunezero, akabakenura mu by'umwuka no mu by'umubiri. Ntiyigira kiryana, ntabacura, ntabayoboza igitugu. Umugabo mwiza niwe soko y'umunezero we, akaba umutware w'umuryango, umutambyi w'urugo rwe, umujyanama usumba abandi, inshuti magara y'abamukomokaho, n'inyangamugayo idashobora guhemukira no guca inyuma uwo bashakanye. Uyu ni umugabo wakiriye ubutumwa bwiza. Hepfo ati umugore mwiza akorera umugabo w'ibyiza anezerewe. Uwo ni wa mugore. Akagandukira umugabo we, amwumvira
abyishimiye, amubera umujyanama mwiza n'umucungamari ukiranuka. Iri jambo muryiteho. Abari bari gusinzira muhumura amaso bitabacika, kandi ubu ni kwihuta, namwe muri kubyumva. Baravuze ngo umugore mwiza akorera umuryango w'ibyiza anezerewe, agandukira umugabo we, amwumvira byishimiye, amubera umujyanama mwiza n'umucungamari ukiranuka. Burya hari ubwo umuntu acunga umutungo w'imari ariko ntayikiranukemo. Mwumve, umutungo w'umuryango yakira abashyitsi, akagirira impuhwe abakene, kuvugwa neza n'abashyitsi n'abaturanyi niryo kamba yambika umugabo we n'umuryango we, arera abana be. Ntabwo turavuga byinshi kuko iby'ingenzi bimwe babivuze, mwatwakiriye kandi mwatwihanganiye, ibyabaye mwabyumvise. Rero twanejejwe n'uko mwatwakiriye, Imana ibahe umugisha. Amazina bayavuze ni Kanizeyimana Eliyezeri. Aho twaturutse ni muri lokari ya Gakenke. Itorero ni rya Kivuruga, ubwo ku bagenda bajya Musanze mu Kivuruga barahazi, wahagera akahagira ikibazo twamuba bugufi. Ubwo rero ikitugenza ni uko nk'uko babivuze tuhagarariye umuryango wa Habimana Noheli muri mu itorero rya Kinini muri lokari ya Gakenke. Rero ikitugenza ni ukubazanira umugeni, kugira ngo biranejeje, mubinezeza, nta kinejeje nanone nko gusohoza amasezerano. Iri torero yaje gusaba umugeni ni itorero rya Kinini, bagirana amasezerano, ibyasabwe barabyubahirije, basezerana ko uyu munsi aribwo umugeni tuzamubazanira. None ikitugenza tudatinze ni uko twabazaniye uwo mugeni. Mwamubonye, twabashimiye ko ibyo bwasabye mwabyujuje, natwe twaje gusohoza amasezerano y'ibyasabwe mu kubazanira umugeni. Nicyo cyatugejeje hano. Murakoze. Nta kintu nabonye kinezeza umuntu nko kubona mugenzi we bafatanya mu ngorane ndetse no mu munezero. Ubwenge nibwo bwubaka urugo, kandi rugakomezwa no kujijuka.
kwicuza nibwo bwubaka urugo kandi rugakomezwa no kujijuka ni muri uruzitiro umwe ntarangara ibyanyu bizapfa ubusa nibwo bwubaka urugo kandi rugakomezwa no kujijuka ni muri uruzitiro umwe ntarangara ibyanyu. Patrick uriya ngabo nziza hashize igihe kinini naramwise izina ryitwa Sendatazi. Sendatazi none ubu ngubu kuko nabonye impamvu akaba ashyigikiwe n'abantu bangana batya abitewe no kumenya kwihangana ubu sinkimwise Sendatazi ahubwo mwise Sebagabo. Ubwo rero tugiye kuzajya tuganira nk'abagabo kuko ubu natangiye kumwemeraho nk'umugabo ubwo nanjye iruhande akangera iruhande sinzajya mupfobya ahubwo nzajya mwemera mbonye ko nawe agira ibitekerezo ubu ni Sebagabo ndamushimye mushimye mu ruhame rw'abantu. nimbona ubukwe bwa Patrick nzashima Imana. Nararwaye ngira kure ndamugara ngora kanseri navuga nti mvuye nabonye ubwo bw'umwana wanjye uriya mwana twararwanye pe ariko ndabashima umwana wanjye ni umwana wankunze wamfashije mu muga nagize wamfashije mu burwayi mu bukene arihangana none musabira umugisha uturuka mu ijuru nababaye nari namuzaniye impano y'igitabo nakibagiwe ariko namushimiye kandi mushimiye Imana ndamuragije Imana yo mu ijuru ishimwe kandi nyamazi kandi ikindi nshimiye uriya mukobwa nawe yarankunze yaransenda mushima aransengera asiga nsengera amushengesha amasengesho yasenzeye Imana yasohoje ubu nibo batwicuza aha ngaha ntabwo babaye ibigoryi ntibabaye indaya ntibabaye ibihomora abantu bose bari hano turabikesha Ange na Patrick. Amen, amen. ibi birori by'abana bacu byategurwaga narakumva Mana n'ibisohoka nzagushima none Mana yabikoze nanjye muzanjye n'umwana wanjye w'imfura mwemereye inkoko izamuterera amagi nzanyishyikiriza. Abananga rero uhagarariye korali Patrick yaririmbyemo nitwa nitwe dutahiwe muri magufiya. Patrick yabaye inshuti yacu cyane yaratwumvaga atubwira inama turamushimira. Rero natwe nka korali twaririmbanye twateguye impano n'imbanga bose iraba yahageze. Icyo tumwifuriza ni urugo ruhire azabyareho n'umukobwa kandi gukunda Imana bibe nyambere mu rugo rwabo. Imana ibumugishe. Ndumva izi ari impano twakiriye abagize uruhare bose muri iki gikorwa Imana ibahe umugisha. Ndabona hari abakiyongera. Amen. Imana ishimwe Tegereza mikoro bwa mwene data uriya ni musaza wanjye nkunda cyane kandi nawe arabizi ahubwo iyo biba byiza ari kwegera hino hano rwose mwumva bari oya bumuretse turamuguha. ubwo nanjye hari inkunga namugeneye ubwo ndayishyira hariya nabonye bitakorwa nk'iwacu. Imana ishimwe kubera ubukwe bwe nabubonye bwarampangayikishije cyane ngira guhangayika kuko ngewe nakoresheje ubukwe nzi ukuntu buvuna rwose birananura ndahangayika ariko Imana yumve ko nishimwe yuko yabigenjeje neza. Imana yashaka kucyubahiro. muze dushime Imana umuremyi wacu tumuhimbaze Yesu waducunguye amaraso ye. Hoziyana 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 Hoziyana
Hosiana,